ku isi ni hake wasanga abantu barengeje imyaka 16 bakubwira ko batarumva umuntu nka Donald Trump cyangwa Cristiano Ronaldo, cyangwa ngo ubone umuntu uba mu Rwanda ufite hagati y'imyaka 12 kugeza kuri 50 wakubwira ko atarumva izina ngo arebe video cyangwa ifoto y'umuhanzikazi Butera Knowless. Knowless yatangarije abanyamakuru ko hari igihe ajya abona ubutumwa burenga ibihumbi 15 by'abantu bamwandikiye ku mbuga nkoranyambaga ze. Biranashoboka ko ku munsi umwe ashobora kwakira ubutumwa burenga ibihumbi 10 buva ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye akoresha. Uyu muhanzikazi azwi n'amamiliyoni y'abantu batandukanye, baba baba imbere mu gihugu cye cy'amavuko n'abandi baba mu nce zitandukanye z'isi. Urumva ko uyu muhanzikazi yakabaye afite nk'inshuti babana mu buzima bwa nyuma y'akazi nibuze zibarirwa mu bihumbi, ariko ibi ntibishoboka. Inshuti ze nawe yakwita inkoramutima dukuyemo abantu ahuzwa nabo n'akazi cyangwa mu buryo bwa rusange, biragoye ko zishobora kurenga inshuti 150. Ikintu gitangaje kandi nuko uretse no kugira ngo umuntu agirane ubucuti n'abantu benshi, ahanini biterwa n'ubushobozi bw'agace ko mu bwonko bwe gashinzwe kubika no kugera ingano y'amarangamutima umuntu agirira abandi. Hari umuntu ubuzwi n'abantu benshi anafite ubushobozi bwo kubaka umubano nabo, ariko ugasanga abantu asurana nabo cyangwa bahurira mu birori, basohokana se, avugana cyangwa kanatumanaho nabo mu buryo butandukanye ariko buhoraho batarenga 15 ubariyemo nabo mu muryango we. Umubare w'inshuti 150 bivugwa ko umuntu umwe adashobora kurenza, washyizwe hanze n'umushakashatsi bita Robin Dunbar. Bakaba baranawumwitiriye kuko bawita Dunbar's number. Robin Dunbar ni umushakashatsi ku mibanire, imyemerere n'imitekerereze y'inyamaswa zose z'inyamabere. Abantu bize siyanse babita anthropologist. Ubu mvuga muri uyu mwaka wa 2018 niwe muntu ukuriye ishami ry'ubushakashatsi ku mikorere y'ubwonko bw'inyamaswa z'inyamabere n'umuntu abarizwamo no ku mihindagurikire y'imyitwarire y'abantu muri kaminuza ya Oxford. Ibi umuntu wese ukibyumva biragoye ko ahita byemera, ariko iyo ubitekerejeho neza ubona hari ahantu byabihurira n'ukuri. Mu kiganiro cy'uyu munsi twabakusanyirije ibisobanuro byose ku bushakashatsi Robin Dunbar yakoze kuri iyi nyigo, kugeza ubwo imbuga nkoranyambaga hafi ya zose zemera ukuri kw'ibyo yavuze, ndetse banifashisha ibyavuye mu bushakashatsi bwe mu guhuza abantu, ibigo bitandukanye nabyo n'indi mishinga yose ihuza abantu bikabwifashisha kugira ngo abantu babashe gukorana neza. Turanabereka kandi icyo wakora kugira ngo ugire inshuti nyinshi, uko wasigasira umubano wawe n'inshuti zawe kugira ngo utazamo agatotsi, nuko wamenya inshuti mbi zimwe bita toxic friends mu ndimi z'amahanga. Iki kiganiro cyitwa Ubumenyamuntu. Njye urimo kukibagezaho ndi Kayishunge Etienne. Umutima unezere ucesha mu maso, amaso aceye anezeza umutima. Hari inshuti iramba ku muntu ikamurutira umuvandimwe we nshuti. Ubushakashatsi bwa mbere Dunbar yabukoreye ku nyamaswa z'inyamabere, ariko cyane cyane za zindi zishaka kumera nk'abantu. Izi nyamaswa nazo mu mibanire yazo hari aho usanga imwe ibana n'icyana cyayo, ingore ibana n'ingabo kandi bidacana inyuma, ari byo bita monogamous family group. Hakaba n'izo usanga nk'ingabo ifite ibigore birenze kimwe, ari byo bita one male several female group. Hakaba n'izo bita multi-male multi-female group. Zo akaba ari amatsinda y'inyamaswa ziba ziri hamwe, usanga nta nimwe muri zo ifite icyo wakwita ikigore cyangwa ikigabo cyayo cyihariye. Imwe ikaba yaba ingore cyangwa ikigabo cyiyiri iruhande uwo mwanya, yagenda indi kaza. Inyamaswa nk'ingagi, inguge n'inkima ntago zipfa kumenyerana n'izindi zitari zo mu miryango yazo, ariko inkende y'ingore yo igihe icyo ari cyo cyose ishobora kureka itsinda yari irimo ikimukira mu rindi. Iki gihe bavuga ko ibirimo gushaka ibigabo. Ingabo nazo zikirirwa zitembera zishaka ibyo kurya. Imwe yahura n'indi ngenzi yayo zigahita zimenyerana vuba zikanafatanya guhiga. Iyi mibanire yazo bayita fission fusion society. Uyu mushakashatsi yitegerezaga imwe muri izi nyamaswa nzene wacu, akareba iri mu itsinda ririmo nke, akanareba n'iri mu itsinda ririmo nyinshi, agafotora mu bwonko bwazo akandika. Nyuma yaje gusesengura asanga ko izari zifite ubwonko bufite umubyimba munini arizo zari ziri mu matsinda arimo nyinshi. Noneho izari ziri mu matsinda arimo inyamaswa ngenzi zazo nkeya yasangaga zifite umubyimba w'ubwonko muto. Agace ko mu bwonko bw'izi nyamaswa natwe tutikuyemo gafite akazi ko kugera no kuyobora amarangamutima tugirira abantu dufitanye nabo ubucuti kitwa neurocortex. Ibi byose yabonye kuri izi nyamaswa byamuteye kubihuza no ku mibanire y'abantu ngo arebe. Ubushakashatsi bwe bwa kabiri yabukoreye ku bantu 4 miliyoni bakoresha Facebook. Ku mpuzandengo yabo yabashije gukoreraho ubushakashatsi bose, icyo yabashije kubona nuko inshuti zose wagira zidashobora kurenza 150 uko waba umeze kose cyangwa icyo waba ukora icyo ari cyo cyose. Uyu mugabo akora ubu bushakashatsi hari naho yabonaga umubare uri hagati y'120 n'150. Hakaba n'igihe usanga umuntu afite nk'abantu nk'ijana kuri Facebook, ariko ugasanga akunda kuvugana n'abatarenze 7. Undi nawe ufite nk'inshuti 1000, 2000 kugeza kuri 5,
bose ugasanga inshuti bavugana kuko baziranye banabana muri bwa buzima bwa gicuti ari ba bantu n'ubundi batarenga 120, 140 kugeza ku 150 kuba bayabashije kugira benshi. Abandi basigaye ukabona bahererekanya amakuru bimwe bisanzwe. Aba bantu uyu mugabo avuga ntago ari abandi bose ukuyemo nabo mufitanye isano y'amaraso. Muri za nshuti 150 ubariramo ababyeyi bawe, abavandimwe n'abandi bose. Dore icyegeranyo yakoze ku bantu bahuzwa n'ibintu bitandukanye. Ku bantu baba mu giturage no mu mashyamba yasanze umwe muri badapfa kurenza inshuti 148. Neolithic Society, ya miryango ya kera aho wasangaga agace nk'uko wavuga kimisagara yose ituwe n'abantu bafitanye isano. Nk'uko wahera ku mubyeyi wawe ukagenda ukageza kuri sogokuruza wa sogokuru wawe. Aba ni ba bantu babayeho mbere y'ivuka rya Yesu Kristo cyangwa mbere y'imyaka irenga 2000 ishize. Basanze umwe nibuze muri bo yaragiraga hagati y'inshuti 150 kugeza kuri 200. Abantu bo muri iyi myaka ya kera bagiranaga ubucuti bukomeye cyane. Ikintu cyakomezaga ubucuti bw'abantu bo muri iyi myaka nuko igice kinini cy'ubuzima bwabo bakimaraga bari kumwe, bakagendera ku migenzo gakondo, bakubahana, nta no guhirimbanira ubutunzi n'ubuhangange cyane nk'iby'ubu. Nta mvune zo mu mutwe zikabije cyangwa ibirangaza bagiraga, ku buryo kuganira hagati yabo cyari ikintu gifite agaciro kanini. Igikomeye ariko kurusha ibindi ni ukuntu aba bantu wasangaga bahora bari kumwe. Nta muntu wajyaga apfa kwimuka ngo yimukire mu gisekuru kitari ikiwabo. Uku guhorana rero niko kwagiraga uruhare runini cyane kugira ngo umuntu aba yagira inshuti nyinshi. Abantu baba mu gisirikare kigezweho cyangwa cy'ubu, umwe mu basirikare ashobora kugira nibuze inshuti zigera ku 150. Abasirikare kugeza ubu baracyaza mu myanya ya mbere ku bantu bagirana ubucuti bukomeye cyane kurusha abandi baba bahuzwa n'ibindi byari byo byose nk'ukwemera, imikino n'ibindi nk'ibyo. Abayisilamu najyaga ntekereza ko ari bo bantu bagirana ubucuti bukomeye kurusha abandi, ariko abasirikare nibo baza ku mwanya wa mbere. Abasirikare baba mu buzima butuma babona ukuri k'ubuzima hakiri kare. Baba mu buzima bubasaba kwitanga no kwitwararika cyane. Nta musirikare ushobora kwizera ko ibintu ari amahoro 100% kuko amatwi ye atozwa kumva induru mu gihe abandi barimo kumva indirimbo. Mu bantu batanu bahagaze abatekereza ko hashobora kubonekamo umwe w'umugambanyi. Ni bamwe mu bakozi ba leta babana nk'abanyeshuri bari mu macumbi, batari kumwe n'imiryango yabo kandi bagasabwa kubana neza. Ubu buzima bumeze gutya bubazanira amarangamutima yo kwibazanyaho, bakanabuganiraho na bagenzi babo. Noneho kuguhorana cyane no kwisanzuranaho bagasangira ibyiyumvo bituma ubushuti bwabo bukura cyane. Ku basirikare rero bigeze kuba ku rugamba biba umwihariko, kubera ko urugamba baba bararuboneyemo byinshi byakoze ku mitima yabo cyane. Iyo umwe ahuye n'undi babanye muri ibi bibazo baraganira bakagerana kure kuko babona mugenzi we ameze nk'umuntu bavanye mu mva. Twese iyo tubonye umuntu wakoze impanuka tutanamuzi dukuka imitima, ariko abasirikare babaye ku rugamba baba barabonye byinshi birenze uko wabyiyumvisha. Mu bihe by'urugamba kuvuga ngo wabonye bucya utapfuye cyangwa ngo ucike zimwe mu ngingo zive ku mubiri wawe, mu bitekerezo by'umwe mu babaye mu bihe bikomeye nk'ibi ntaho aba yumva bitaniye no gupfa kongera ukazuka. Ibi bihe baba barabayemo bibaremamo amashusho atapfa gusibangana mu bitekerezo byabo. Niyo mpamvu bidashoboka ko hari abasirikare babanye ku rugamba bashobora kwicara barimo nko gusangira agacupa ngo birangire badateruye ikiganiro cyerekeza ku byo bahuye nabyo muri icyo gihe. Igituma bagirana ubucuti cyane nuko baba barabanye mu buzima bukomeye. Noneho umwe yaganira na mugenzi we akumva niwe ubasha gusobanukirwa neza ururimi rw'amarangamutima ye kuko baba baruhuriyeho. Uramutse wibutse neza wabona ko niba hari umuntu mwarigeze kubana mu nkambi nyuma yo gucika ku icumu ari we muntu waba warakunze cyane kuko wabonaga ko musa n'abasangiye iherezo ry'ubuzima. Mu magambo make rero ikintu cyagukoze ku mutima cyane, icyagukanze, icyakubabaje cyane, icyagushimishije cyane, icyaguteye kwigirira icyizere cyane n'ibindi bintu byose bizamura ibyiyumvo byawe ku rugero ruhambaye bitinda mu bitekerezo byawe. Abagore b'abasirikare kubera ukuntu abagabo babo badakunze kuba mu rugo cyane, nabo bakunze kugirana ubucuti bwimbitse cyane kuko usanga baba basangiye amarangamutima ku bagabo babo. Noneho byagera mu gihe cy'urugamba nabo ubucuti bwabo bukarushaho kwikuba. Ntinze ku basirikare cyane kugira ngo nsobanure imvano y'ubucuti bwabo. Mu kinyejana cya 18 mu duce twarimo abantu bavuga ururimi rw'icyongereza, uyu mushakashatsi yatwizeho natwo asanga abantu babaga muri iyi migi nabo ubucuti bwabo buri hejuru cyane y'umubare 150. Umuntu umwe muri bo wasangaga nibuza afite inshuti zirenga 160. Research Subdiscipline mu matsinda y'abashakashatsi bo yasanze ubucuti bwabo nabwo buri hejuru cyane kuko nibuza umwe muri aba bantu usanga baba barimo gukorana ubushakashatsi ashobora kugira kuva ku nshuti 100 kugeza kuri 200. Abashakashatsi bagirana ubucuti cyane kuko bakunze guhura kandi bagasangira amarangamutima ashingiye ku matsiko menshi y'ibyo baba barimo gushaka kugeraho.
Ikindi abashakashatsi bagira ubwonko bwagutse cyane kurusha abandi bantu basanzwe, kuko twabonye ko akumba ko mu bwonko gashinzwe kumvisha umuntu impamvu zo kugirana ubucuti n'undi muntu, ubushobozi bwako budapfa kumwemerera kurenza abantu 150 uko zigereranya riringaniza, ushaka kureba umubare uhurirwaho na benshi, bimwe bita moyenne. Ukabona ko nubwo abashakashatsi barusha abasirikare ho gato, ariko abasirikare aribo benshi ku isi kurusha abashakashatsi, bigatuma n'ubundi abasirikare aribo bakomeza kuza hejuru mu kugira inshuti nyinshi. Abantu rero bashobora kurenza inshuti 150 nuko baba barahuye n'ubuzima bubasaba kubana n'abantu benshi bakiri munsi y'imyaka 20, ubwonko bwabo bukabimenyera hakiri kare, kuko aribwo aka karemangingo ko mu bwonko kaba kagishobora gukura. Ubundi ubwonko bw'umuntu burakweduka, ni nk'igipurizo, akumva umenyereza gukora cyane niko gakura. Niba utangiye kwiga ibintu bigusaba gutekereza mu mibare nko kubaka, gukora porogaramu za mudasobwa, gutwara indege n'ibindi nk'ibyo, uri mu kigero cy'imyaka 30 kuzamura, akumva ko mu bwonko gashinzwe ibintu bijyanye n'imibare kaba kagishobora gukura. Twarabisobanuye mu kiganiro cyatambutse kivuga ku kuntu gucuranga igikoresho cya muzika bikuza cyane imbaraga z'ubwonko. Ariko ka gace ko mu bwonko bita neocortex gashinzwe ibijyanye n'imibanire y'umuntu hagati ye n'abandi, ko biragoye ko kapfa kwiyongera mu mubyimba urengeje imyaka 20. Akaba ariyo mpamvu uzabona abantu mwiganye mu mashuri abanza, abo mwabanye mu macumbi yo mu mashuri yisumbuye muri internat, usanga kenshi aribo mukunze gukomeza kugirana ubucuti bwimbitse kurusha abo mwahuriye muri kaminuza. Ntibyagutangaza urebye ukabona ubarizwa mu matsinda y'abantu bagera mu 1000 ubateranije, ariko ugasanga inshuti wizera z'inkoramutima zitarenze 11, tubariyemo n'abo mu muryango wawe. Iki gihe urebye neza biba bishoboka ko ayo matsinda uba waragiye mumaze gukura, umaze kurenza imyaka 20. Dunbar kandi yanakoze ubushakashatsi ku bantu boherezanyaga amakarita yo kwifurizanya umunsi mwiza wa Noheli. Asanga buri umwe mu bo yakoreyeho ubushakashatsi nibuza abantu benshi yaba yarohereje amakarita batarenze 154. Abantu basengana, nubwo yaba ari pasteur ufite abayoboke 100,000, yasanze ko bidashoboka ko yagira inshuti z'inkoramutima ze zigeze kuri 200, ku buryo mu buzima bwe bwa buri munsi abo bantu ubona babana nk'inshuti koko. Abo bita aba Nebraska Amish, bakunze kwita aba old schoolers, bagendera ku mico ya kera, baba mu bihugu nk'Ubusuwisi, mu Buhinde, muri Amerika n'ahandi. Yasanze nabo umwe muri bo nibuze inshuti nyinshi ashobora kugera zitarenga 113. Abakristo bo mu gihugu cya Moravia nabo yasanze umwe muri bo adashobora kurenza inshuti 107. Nubwo hari aho mwabonaga ko umuntu umwe ashobora kugira abantu barenga 150 nk'abasirikare, abashakashatsi n'abantu ba kera, ariko impamvu yafatiye kuri uyu mubare 150 muri buri cyiciro cy'imibanire nuko n'ubundi uwo yabonaga ugejeje ku 150 yabaga afite inshuti nyinshi cyane ugereranyije n'abandi, kuko hari nabo wasangaga bafite nk'inshuti 13 cyangwa 3 zonyine gusa. Iyi mibare rero yose yabonye mu bushakashatsi yagiye akora mu matsinda atandukanye y'abantu, yabonye ko bidashoboka ko umuntu yagira inshuti z'inkoramutima ze zirenze 150. Ikintu gituma rero umuntu adashobora kurenza inshuti 150 bituruka ku bushobozi bw'ubwonko bwaho bugarukira. Biba bigoye ko abantu bose babona umwanya wo kubitaho. Umuntu ashobora kugira inshuti bakunda kuvugana 10, 15, 50, ukazamuka mpaka kugeza ku 150. Gusa uko inshuti zawe umwanya wo guhura nazo, ni nako n'ubucuti bwanyu burushaho gukomera. Noneho uko ugenda ubura umwanya wo guhura nabo, ni nako n'ubucuti bwanyu bugenda burushaho gukonja. Aba bantu rero 150, umushakashatsi Dunbar yabagabanyijemo ibice bitatu by'ingenzi. 50 ba mbere ni babandi uba ushobora nko gutumira mu munsi mukuru, ukaba wumva bakunze ariko utapfa kubabitsa amabanga akomeye. Hakaza abandi bantu 15 uhura n'abatari uko habaye ikintu kidasanzwe nk'umunsi mukuru, ahubwo mukunda guhura kenshi kandi mwese mwabigizemo uruhare, ku buryo hagati y'icyumweru n'ukwezi muba mushobora guhuramo inshuro zirenze imwe. Noneho hakaza n'abandi 5 ubitsa amabanga yawe akomeye. Abo bantu akenshi bakunze kuba barimo abo muhuje isano y'amaraso n'undi muntu umwe ku ruhande cyangwa 2, ariko muba mufitanye amateka akomeye. Aba bantu 5 baba bihariye mu rurimi rw'icyongereza babita inner core of 5 intimate friends. Aba bantu murabona ko babaye inshuti 70 zonyine umuntu yisangaho. Murumva ko kugira ngo ugire byonyine inshuti 100 uba uri umuntu udasanzwe. Abantu rero 150 kubabonera umwanya biragoye cyane. Imbaraga ukoresha mu gukaza umubano n'abantu 5 ba mbere bafite igisobanuro kinini mu mibereho yawe, iyo winjiye mu rukundo n'undi muntu mudahuje igitsina, agutwara imbaraga wagakoresheje wubaka umubano w'abantu 2 muri aba ngaba 5. Ubwo rero iyo watangiye gukundana n'umuhungu cyangwa umukobwa, 2 mu nshuti zawe magara uhita uzivanaho umutima. Noneho muri za zindi 50 ziza mu cyiciro cya 2 mu bukunda, 10 muri zo nazo uhita uzikuraho umutima. Noneho umwanya bafataga ukawushyiramo sheri wawe. Wabigenza gute ngo ubucuti bwawe n'umuntu runaka bukomeze gukura? Abantu b'igitsina gore iyo bakunda kuganira cyane, ubucuti bwabo burakura bukanakomera.
Abakobwa babiri b'inshuti, umwe ashobora kubazwa nuko mugenzi we atamubwiye ukuntu undi mugenzi wabo baturanye yatwaye inda, kuruta uko yaba yamusabye nk'ubufasha bw'amafaranga akayamwima. Ku bantu b'igitsina gabo ariko bo harimo itandukaniro. Nabo yego bakunda guhererekanya amakuru kuko nabyo bibaruhura mu mutwe, ariko umubano wabo ukura cyane cyane nk'iyo bafite ibintu bakunze guhuriraho nk'akazi n'imishinga. Ntago ari ku busa rero ubona abagore bakunda imbuga nka WhatsApp, Facebook, Instagram n'izindi nk'izo. Imbuga nkoranyambaga nyinshi zikorwa zigendeye ku miterere karemano y'abantu b'igitsina gore. Burya Facebook bavuga ko ubumenyi kwiga imitekerereze ya muntu ari byo bita human psychology bwakoreshejwe mu kuyubaka buri hejuru cyane kurusha tekinike nyirizina yakoreshejwe. Si ku busa rero kuba nyiri Facebook yarafashe igihe kirenga nk'umwaka arimo kwiga imitekerereze ya muntu cyangwa psychology. Nubwo umuntu akenera ibitunga umubiri, ariko kubura inshuti, abo muganira mugahuza urugwiro, nabyo byakuzanira umubabaro ukomeye n'ibibazo nk'ibyo waterwa no guhindurwa imbata n'ibiyobyabwenge. Mu bucuti bw'abantu niho umuntu yigira gufasha no gufashwa, gutanga no kwakira. Guha umuntu w'inshuti yawe ntago aba ari ukumuguriza, ahubwo umukunda ukumva kumuhari nko kwiha wowe ubwawe. Aristotle, umuhanga w'ikirangirire ku iremwa n'imibereho y'ibintu n'abantu bamwe bita aba philosophers cyangwa aba philosophe, ariko akaba ari no mu cyiciro cy'abanyabwenge bita aba polymath, bamwe usanga bafite impano nyinshi cyangwa bazi ibintu byinshi bitandukanye, kuko nawe wasangaga ari umuhanga mu bijyanye na filozofiya, siyanse n'ibindi. Mu byo yakoze yananditse ku bucuti n'imibanire y'abantu muri rusange. Yagiye yandika inyandiko nyinshi zivuga ku mibanire y'abantu. Kuri we inshuti nziza yigereranyaga n'ubutunzi budasanzwe. Akavuga ko ubuzima nta gisobanuro bwabasha kugira igihe cyose umuntu yabaho nta nshuti agira. Mu gitabo cye yise Nicomachean Ethics niho agaragariza neza uburyo abantu ari inyamaswa zifite imico yo kuba hamwe. Inyamaswa imwe ikumva ikwiye kubaho izindi ziri. Niyo mpamvu ubucuti ari ikintu gikomeye cyane ku kiremwa muntu. Haramutse hatariho ubucuti nta muntu n'umwe wakwifuza kubaho, kabone n'ubwo iby'isi byose byaba ari ibyawe. Mu magambo y'Icyongereza uyu muhanga yagize ati, without friends no one would want to live even if they had or otherworldly things. Ibi niko bimeze. Ibaze bafashe nka Kigali ibirimo byose bakabiguha, hanyuma bakakubuza ko nta nshuti wemerewe kugira. Ntaho wabihungira rwose. Umunezero wacu twese tuwugira kuko turi kumwe n'abantu dukunda kandi dushaka. Abantu bagiye bakorerwaho ubushakashatsi benshi bavuga ko bishima nk'iyo batanze kimwe mu bintu bakunda: amafaranga, inka, umwambaro, umurima cyangwa indi mpano iyo ariyo yose. Bavuga ko aribwo banezerwa cyane kurusha kubibona, nubwo nyine batabitanga batabanje kubibona. Ibaze ukuntu wishima iyo ubashije kwishyurira umwana wawe ishuri warotaga kuzamushyiramo, kubakira inzu umubyeyi wawe wabaga mu bukode, guha impano umwe mu barimu bakwigishije neza n'ibindi nk'ibyo. Aristotle yavuze ko habaho ubucuti bw'amoko atatu. Ubucuti bwa mbere nibwo bita self-interested friendship. Birazwi cyane ko hari abantu benshi bakoresha abandi kubw'inyungu zabo bwite. Umuntu araza rwose mu kubaka ubucuti, ariko mu by'ukuri afite icyo agukeneyeho utabizi. Ukamuha umwanya wawe, ubufasha, ukamwizera ariko utazi icyo agamije. Ubucuti nk'ubu ntago buri gihe buba bugamije inyungu z'amafaranga cyangwa ubutunzi gusa. Umuntu ashobora kuba akeneye ko mugendana kugira ngo umugaragaze neza cyangwa amenyekane mu nshuti zawe kubera ko uri umukinnyi uzwi n'abantu benshi, uri umuhanzi se cyangwa umunyapolitiki ugezweho, cyangwa ashaka ko umugeza ku wundi muntu w'inshuti yawe muziranye, ariko akaba ari wowe wacaho kuko we kugera kuri uwo muntu ababona byamugora, ariko akaza kwereka ko ari wowe waje asanga. Ubundi ukabona arashaka kukugira igikoresho kugira ngo uzajye wirirwa umwigira imishinga yakagombye kuba yishyurira, ariko akaguhinja ariko ukabikora kandi atabuza amikoro yo kubikwishyurira. Ibi ntibyakabaye ikibazo kuko aje akubwiza ukuri icyo akeneye, ushobora kumufasha ubishoboye cyangwa ntubikore. Bihinduka ikibazo kubera ko uyu muntu aba ashaka kwifashisha ubucuti bwanyu kugira ngo ukemure ibibazo bye aho kugira ngo mwuzuzanye nk'inshuti. Ubucuti bwa kabiri babwita friendship for pleasure. Ni ubucuti bushingiye ku kwishimisha, gukina, gutera urwenya, kubyina no guhuzwa n'ibindi bintu binezeza byose. Ubu bucuti bukomera cyane mu gihe cy'ubugimbi n'ubwangavu, ariko ku bantu batangiye gukura barareba bagasanga ubucuti nk'ubu butwara umwanya munini wakabaye ukoreshwa ibindi bintu bumva ari ingenzi kuri bo. Uzabona ko hari umuntu ugutelefona ashaka kukuruhukiraho, ku buryo iyo wibeshye ugaterura ikiganiro kivuga ku mushinga wateza imbere imibereho yanyu, ahita agaragaza kubangamirwa cyangwa agashaka uko mwasimbukira ku bindi bintu bitandukanye n'imimerere urimo muri ako kanya. Iyo ugize ikibazo ugashaka kukimutura aguhungira kure, aba yumva mwabana mu gihe wishimye gusa, mu tubari, mu minsi mikuru, cyangwa mugahura mwivugira inkuru z'imyidagaduro na za byashyushye, ariko ntumuzanire ibindi. Bishoboka twese twahora tubyina tunaririmba dutera n'urwenya, ariko se imyaka mu murima yahingwa nande? Cyangwa se byashoboka ko hari umuntu wahera mu kwezi kwa mbere akazageza mu kwa 12 yishimye? Inshuti nk'izi rero ziba zumva mwahora museka ariko zibagirwa ko hari ibibazo, nizo uyu mushakashatsi yashyize ku mwanya wa kabiri.
Ku mwanya wa gatatu, umuhanga Aristotle yavuze ko hazi inshuti bita perfect friends. Ubu ni ubucuti ugirana n'umuntu udafite icyo agutezeho namba, atari na kwa kundi uvuga ngo umuntu mubaye inshuti kuko uri mu bihe byiza gusa, wagira ibyago akaguhunga, ahubwo ari ya nshuti bigukunda ku buryo nawe batazi neza ikintu agukundira. Wamubitsa ibanga ntakuvemo, mwaba mwagize icyo mutumvikanaho cyangwa wamukoshereje ukabona arimo gushaka uburyo mukemura ibibazo byabaye ariko adashaka kubikabiriza cyangwa se ngo abihereho umushwani. Ubona atewe ishema no kuba ari inshuti yawe, akaba atajya atinya kugucyaha ngo akubwire zimwe mu ntenge zawe ziteye isoni abandi baguhisha. Rimwe na rimwe bigashobora kuba byakurakaza, ariko nk'iyo ubitekerejeho nyuma uri wenyine ubona yagufashije. Inshuti nk'izi uyu muhanga avuga ko zidakunda kuboneka mu buzima. Hari n'abantu barinda basaza batari bahura n'inshuti z'inkoramutima nk'izi. Kubaka ubucuti nyabwo n'abantu birahenze cyane kuko bisaba umwanya, imbaraga ndetse n'ubwitange. Ariko kuba bigoranye gutya ni nako iyo ugeze ahantu ubona inshuti nyanshuti, nawe hari igice kinini ubaho unezerewe kuko uba wumva utari wenyine ku isi. Kuba inshuti n'umuntu bisaba kutabeshya, ukaba wowe. Niba hari ikintu avuze udakunda ukabimwereka ko kitagushimishije. Niba unywa inzoga cyangwa itabi, ntube ngo wihishe ngo batakubona, kuko iyo bakubonye bahita babona ko hari n'ibindi byinshi ubakinga batazi. Niba ukunda abahungu cyangwa se abakobwa, ntubihishe kuko si we wa mbere nta nubwo ari we wa nyuma. Niba ukunda kwirekura ugasakuza cyane mu gihe wishimye, isanzure kuko abo muri kumwe n'inshuti zawe. Niba ushaka gufata amafunguro atandukanye, fata rwose kandi urye uhage, kuko uyu munsi ubeshye ngo urahaze, ejo bundi bakazabona ko wabeshyaga, barabatangira kukwishisha bakumva baranakwanze. Inshuti yawe cyangwa zawe ikintu zakwangira zikakuzinukwa ni ukwiyoberanya. Iyo ubiyoberanyaho nabo batangira kutakwisanzuraho. Uba ugomba kwirekura inshuti zawe zikakumenya. Niba ushaka kubaka ubucuti magara n'umuntu, ntabwo uba ugomba kumwima. Icyo umurusha ugomba kukimusangiza, yaba ibitekerezo, amafaranga cyangwa n'ubundi bufasha ubwo ari bwo bwose. Uba ugomba kwishyira mu mwanya w'inshuti yawe kandi ukayitega amatwi. Niba mwashwanye cyangwa hari ikintu mutumvikanyeho, ni bibi cyane guhita wirukanka ukajya kubwira abandi bantu mumaze igihe gito mumenyanye amabanga ye yose, kuko abo burimo kujya kuregera ukumva ko bari bukumve ari uko banje kumena amabanga y'uwo mwari inshuti, nabo baba babona ukuntu muramutse mushwanye byagenda. Ikindi baranaguseka cyane, ahubwo niba washwanye n'umuntu w'inshuti yawe, uretse guhubuka umujinya ukirimo kubira muri wowe, abanza witonde nk'amasaha 3 wibaze niba koko kubibwira abantu bose bikenewe, kuko muri uyu mwanya uba uyoboye cyane n'amarangamutima, uvuga n'ibitari ngombwa. Hakaba nabo bibwira bikanabashimisha cyangwa batanabyitayeho, hakaba n'ababyumva nk'inkuru ziryoshye zo gukwirakwiza ku bandi bantu udashaka ko babimenya. Ariko hakanaba bake bashobora kwishyira mu mwanya wawe kandi bakanakugira inama itari yo gusenya umubano wanyu. Uba ugomba gushaka umuntu wisanzuyeho kandi wizeye, ukamusaba ko yakugira inama. Inshuti yanga umuntu uca ku ruhande. Niba ushaka kumubwira ikintu, aba ashaka kukivuga uko kiri utabanje kugisigiriza. Ntabwo inshuti yawe kwiremerezaho, ahubwo ica bugufi nubwo yabikurusha ubumenyi n'amikoro. Inshuti nziza muravugana ikamenya uko wiriwe, mugahana amakuru mwese abafitiye akamaro, mugahura mugasangira, ukamwandikira nawe akagusubiza. Jya uba wishimye kuko byongera urugwiro muri wowe n'inshuti zawe. Basangiza inkuru zubaka ariko n'izisekeje ni ngombwa. Niba yakoze ikintu ubona ari cyiza, mushime kandi ubivuge wimazeyo. Niba hari nk'ikintu ubona inshuti yawe ishoboye, yitera ingabo mu bitugu. Kubura inshuti ukabaho utajya mu bandi bishobora kukuzanira indwara y'agahinda gashobora no kukwambura ubuzima bwawe. Kandi uretse n'ibi, mu nshuti niho tuvoma ubwenge, ubufasha ku bintu bitandukanye, no kumva wishimiye kuba uriho. Inshuti zibigiramo uruhare. Wagiye kure mu mupira ugasanga ari we mufana wenyine uri kuri stade, ariko ikipe zo zirimo gukina utekereza ko wazongera gusubirayo. Biranashoboka cyane ko wanatangira guhera ubwo wanga umupira w'amaguru. Ntago ku munsi mukuru nka bonane ushobora kuvuga ngo uraza gutegura amafunguro, utegure n'indirimbo nziza ukunda, hanyuma nguze kubyina wenyine wumva unezerewe kurusha uko waba uri kumwe n'inshuti zawe. Abantu bahora bashaka aho abandi bari. Ibibazo byinshi tugira tubiterwa n'abantu bagenzi bacu, ariko n'ibyiza byinshi dukeneye nabyo tubikura ku bantu. Kugira inshuti nyinshi byongera umutekano mu bitekerezo ndetse no kuramba. Byongera kumva umerewe neza muri wowe. Inshuti ziragufasha iyo uri mu bihe bikomeye. Inshuti nziza zigufasha kumva ufite agaciro aho uri, bigatuma urugero rwawe rwo kwigirira icyizere rurushaho kujya hejuru. Ni byiza ko niba ufitanye ubucuti n'umuntu wita ku byiyumvo byawe cyane kuruta uko wareba ukuntu uwo muntu ameze. Ibaza uti, ese mba nishimye iyo ndi kumwe n'uyu muntu? Ese iyo turi kumwe mba ndi njyewe cyangwa mba mwereka undi muntu ntari we? Ese mba numva nisanzuye ndi kumwe nawe? Uyu muntu se mu by'ukuri ashobora kumfasha nagize ikibazo? Ukibaza uti, se ni umuntu nshobora kwizera? Uramutse ubonye umuntu wita inshuti yawe ukabona bashaka kukuyobora, agahora agaye ibintu byose ukora, ntashime ibyiza ukora mugeze mu bandi, akazana ibiganiro bidashyize mu gaciro, uhita ubona ko ntaho yakugeza. Hari ibintu byakwereka ko ufite inshuti mbi.
inshuti mbi ikunda gutaranga abandi bantu nayo yita inshuti zayo, bisobanuye ko nawe yari kumwe nabo ahindukira akakuvuga arimo kugusebya. Inshuti mbi ntabwo ikunda kuboneka kenshi nk'iyo yitabaje. Akenshi nk'iyo hari nk'ishema wagize cyangwa hari nk'ikintu umaze kugeraho, usanga batabyishimira nubwo bakwiyumanganya. Ubu ubona uburyo banezerewe bitandukanye n'uko usanzwe bamenyereye ku bindi bintu byabashimishije. Usanga bataba bashaka kukumenya bihagije. Iyo muri kumwe usanga bashaka ko ikiganiro cyose mugirana muvuga ku bintu we yishakiye atari byo wowe ushaka cyangwa muhuriyeho. Biragoye ko yapfa kuvuga nk'ubushobozi bwawe cyangwa impano yawe muri mu ruhame. Iyo umukoreye ikosa ryoroshye ahita arakara kandi agatinda gucururuka. Hari icyo wakora kugira ngo ubone inshuti? Jya ahantu hose hahurira abantu bafite umugambi umwe. Shaka ahantu usengera, shaka inama ngarukamwaka za leta ujyamo urebe izirimo abantu wifuza guhura nabo, shaka amashyirahamwe cyangwa amatsinda y'abandi bantu barizwamo, surana n'abaturanyi, jya mu muganda n'ibindi nk'ibyo. Kugira ngo uhure nabo utangira kwita inshuti biroroshye, ahubwo kuzigumana biragoye. Ibiganiro bivuga ku bucuti tuzajya dukunda kubigarukaho cyane kuko bikenewe kugira ngo twubake umuryango wa kimuntu. Ranyemerera mpinira hanga ikiganiro ubumenya muntu cy'uyu munsi. Dukeneye ibitekerezo byanyu, yaba inyunganizi cyangwa icyifuzo. Wanyandikira kuri kayishung@gmail.com. Ndabashimira kuba mukurikira ibiganiro tunyuza kuri Mwarimu Show. Wakora subscribe niba utarayikora, ukanakanda kuri iyo nzogera uhita ubona nyuma yo gukanda kuri subscribe kugira ngo uzajye uza mu bambere mu kubona akamenyetso ariko notification kuri telefone yawe kakwereka ko hari inyigisho nshya twashyize kuri Mwarimu Show. Tunakeneye kandi inyunganizi mu bitekerezo, ukatwereka icyo twakosora cyangwa twakongera mu mikorere yacu kugira ngo turusheho kunoza uyu murimo twiyemeje wo gusangira ubumenyi. Ikindi, niba wanyuzwe n'inyigisho ziri muri iki cyegeranyo, ntiwibagirwe kugisangiza abandi ku zindi mbuga nkoranyambaga nka WhatsApp, Twitter, Facebook n'izindi, ukanze aho hasi gato ubona handitse ngo share. Murakoze.